Sinzi ko wapfa gufata uyu mutaramu ikipe ya APR yasinyishije ngo umugereranye n'uyu mutaramu ikipe ya Rayon Sports yasinyishije. Wenda mureke tujye mu mibare, twumve uburyo bimeze. Umutaramu bita Rugaju Rigani yabisesenguye neza cyane, ndabikunda cyane. Abantu mutabashije kubyumva, kanze mbumvishe uburyo yabivuzemo, murasanga ari uburyo bwumvikana kandi usanga rwose ariko kuri. Ikipe ya APR yaguze uyu mutaramu William Mertogi, uyu mutaramu w'umunya Cote d'Ivoire ugomba kwambara nimero 35 mu mugongo, akatakira ikipe ya APR, akayishakira ibitego. Uyu mutaramu ibye ndaje tubigarukeho. Rayon Sports yasinyishije rutahizamu utangiye kugenda yigaragaza. Rayon Sports kandi nanone isinyisha umuzamu nanone utangiye kugenda atekerezwaho. Ibyo byose ndaje tubigarukeho neza cyane, ariko mbere na mbere ndasaba buri wese uri kureba iki kiganiro, by'umwihariko utarakanda subscribe, ngo kanda subscribe, ibintu birushaho kugenda bimera neza cyane. Ukande subscribe, amakuru y'imikino ajya kugeraho ku gihe, ibintu birushaho kugenda bimera neza cyane, ibintu bikomeza kugenda biba amata n'ubuki kuri iyi channel TV 60 Rwanda dushaka kuzamura, tukayishyira ku rwego rwo hejuru, tukayivana kuri uru rwego iriho tukaba twayishyira ku rundi rwego, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane. Abantu mutanzi banyita Kwizera, nijye ubagezeho ibiganiro bya buri munsi kuri TV 6 Rwanda, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane. Mu minota ike ishize rwose, mike cyane ishize, aya hariya mu Nzove hamaze kubera icyo bita imyitozo ikomeye cyane yagaragariyemo ibitangaza bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Hari abakinnyi Rayon Sports yasinyishije bagaragaje urwego rwo hasi cyane, nongere mbisubiremo ngo rwo hasi cyane, ariko nanone hari abandi yasinyishije. Rayon Sports bimeze bite? Ntabwo bose bazayihira, icyo nicyo nakubwira rwose. Umufana w'ikipe ya Rayon Sports uherereye amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'umujyi wa Kigali, icyo nakubwira ni ukukubwira ngo Rayon Sports abakinnyi bose yaguze ntabwo ariko bose bazaba beza, kuko no mu myitozo tumaze kubibona. Ikipe ya Rayon Sports, by'umwihariko rutahizamu, abantu benshi bari kuvuga bati uyu azabikora, uyu azafatanya n'uwo bita Fall Ngagne ndetse na Abedi, bazabitsinda, bizagenda neza. Ariko umuntu ukomeje gutenguha abantu benshi n'uwo bita Musore Prince. Uyu mutaramu afite ikintu bita umubyibuho hatari rwose. Barakubwira bati uyu mutaramu birashoboka ko rwose bizagorana ko abona umwanya wo gukina mu ikipe ya Rayon Sports. Ni umutaramu wo mu rundi ikipe ya Rayon Sports yasinyishije, ariko wagera kuri uyu mukongomani ikipe ya Rayon Sports yasinyishije, Mwana Nzambe, ukabona ko rwose we harimo ikintu cy'itandukaniro. Kuba ari nawe mukinnyi uhenze mu mateka ya Rayon Sports rwose ushobora gusanga bafite ishingiro, kuko uburyo nabonye ari kwigaragaza rwose ubona ko ari umukinnyi mwiza kandi ukomeje kugenda yerekana ko abafana b'ikipe ya Rayon Sports ashobora kuzabahoza amarira, kuko mu myitozo ari kubigaragaza. Nubwo Rayon Sports ifite ikintu bita igigira ikintu cy'uko mu myitozo rwose abakinnyi baba bari hejuru cyane, abo bita ba Aaron Paul Gomis babasinyishije bavuga bati rwose intwaro international, abakinnyi bakomeye cyane rwose bari gukora ibitangaza mu Nzove, ariko bigeze ku cyo bita mu kibuga rwose dusanga nta kirimo, dusanga rwose nta kigenda. Ariko nakubwira ngo Rayon Sports yasinyishije abakinnyi benshi kandi igomba no gusinyisha abandi, ariko icyo nakubwira ni ukukubwira ngo muri abo bakinnyi harimo bamwe bagomba kuba imfube, abandi bakaza batanga umusaruro. Icyo ngicyo ugomba kucyitega. Ni ikintu ni nk'uko no muri APR nayo utavuga ngo abakinnyi bose yasinyishije bazaza bitwara neza. Oya, ntabwo ibyo nta hantu byabaye rwose. Nta usinyisha abakinnyi batanu hakavamo batatu bakaba beza, umwe akawayawaya, undi bikamunanira burundu. Rwose aho ngaho bageze success, kuko iyo abakinnyi aba kenshi ikunda kugura, amakipe akunda kugura abakinnyi rwose ugasanga umubare mwinshi ni ubahombeye, ariko iyo uguze abakinnyi batanu, batatu bakakubera beza cyane, babandi batyaye bagenda nk'isasu, undi umwe akaba adigadiga ari aho ngaho, undi umwe wenda bikamunanira nyine bikaba ngombwa ko umusezerera, urumva uba ugize success, kuko umubare mwinshi ni uwo bakonvese ekipe ugasanga bayigumyemo. Niyo mpamvu mbabwira ngo abafana b'ikipe ya Rayon Sports ntimugende nyine ngo mugire icyizere cyinshi cyane, mugire icyizere cyinshi 100%, muvuge ngo Rayon Sports yacu ngo igiye kwigaragaza, ngo yaguze abakinnyi bakomeye cyane, ngo amatsinda tugiye kuyajyamo, cyangwa se ngo ibikombe bimeze biti. Oya, icyo nababwira ni ukubabwira ngo mutware ibintu pole pole, gake gake. Ubuyobozi bwa Rayon Sports nabwo nabonye bukomeje kongera icyo bita ubukangurambaga mu gukanda akanyenyeri. Mukanda akanyenyeri mwigurire umukinnyi. Binavugwa ko rwose ari Bigirimana Abedi wa Polisi wanasoje amasezerano rwose uri kubasaba miliyoni 40. Ubuyobozi bwa Rayon Sport bwe bwamuporopoje miliyoni 30, ariko arababwira ati: "Rwose njye nta gitutu ndiho rwose, miliyoni 40 zitabonetse." Murabizi, n'umwaka ushize cyangwa se saison 2 zishize, Rayon Sport yagiye yifuza uyu musore, ariko Rayon Sport ikajyana ku meza amafaranga make, wenda ivuga ati gukina ikipe y'izina nka Rayon Sport ntabwo wabyanga, ntabwo mwapfa miliyoni 5, miliyoni 5 ntabwo zatuma ataza gukina imbere ya bari abafana. Ariko Umurundi akakubwira ati: "Rwose ibyo ngibyo ntabwo mbyitayeho." Biza kurangira ikipe ya Polisi ibasinyishije, ariko Rayon Sport none uyu mwaka iravuga ati: "Tugiye kukuzaho turi sérieux cyane." Baravuga bati: "Wo bita Abedi mu kibuga ameze gutya, ukongeraho abandi batarama ikipe ya Rayon Sport yagiye yibikaho bagiye bakomeye cyane rwose," ugasanga ngo bafite icyizere yuko Rayon Sport ushobora kuyubaka ikaba yatungurana rwose uburyo abantu batayiteze, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane rwose. Ariko wenda nababwira ngo akantu nababwiye ko umunyamakuru Rugaju yavuze ngo Rayon Sport yaguze abakinnyi benshi, harimo abakonvense abantu rwose, baravuga bati: "Ahangaha ubuyobozi bwarakoze cyane, bwazanye abakinnyi bwitondeye, bwarebye." Ariko ikintu batandukaniyeho na APR ni ikintu kimwe gusa. Uyu mutaramu bita Mel n'undi mutaramu, uyu mutaramu nyine bita William Mel Togi w'umunya Cote d'Ivoire, akantu kenshi nabonye bari kumushidikayo ni imyaka ye rwose, ngo ishobora kuba iri myinshi. Ariko iyo urebye parcours ye, ukareba ahantu yagiye aca, ubona ko ari umukinnyi mwiza cyane wagiye wigaragaza mu bihe bigiye bitandukanye, ukongeraho ikintu bita igihugu cye, nationale. Ni umunya Cote d'Ivoire wakiniye ikipe y'igihugu. Niyo yaba ari umukino umwe wakiniye Cote d'Ivoire, uba uri umukinnyi ukomeye cyane. Ukongeraho ikintu bita Meme Raouf Dao, uwo mutaramu rwose nabonye uwo bita Jangwa avuga ati: "Uyu nguyu rwose urukundo iyo ruza kuba ari umuntu barwita Meme Raouf Dao." Arakubwira ati: "Rwose uyu mutaramu ni umukinnyi utanga icyizere," kuko mu ikipe y'igihugu ya Burkina Faso ni umwe mu bakinnyi bari kwiyambazwa. Uyu mutaramu yafashe uwo bita Stefano Aziz Ki kuva muri Young Africans akerekeza muri Wydad, amushyira ku gatebe rwose, aramwicaza kuri nimero 10 ya Burkina Faso. Uyu mutaramu bita Meme Raouf Dao rwose ngo yarakabye, aba ameze neza cyane, abagenda nk'isasu. Ukongeraho bita Ronald Sekiganda, umwe mu bakinnyi bari bahetse ikipe y'igihugu ya Uganda mu mikino imwe n'imwe bagiye bakina, wagiye ugaragaza urwego ruri hejuru, nawe yagiye mu ikipe ya APR. Wumva ko ari abakinnyi bafite amazina, bafite n'imikino, by'umwihariko muri nationale zabo, ubona ko ari abakinnyi bakina. Undi mutaramu utakibagirwa ni Iraguha Haji wavuye muri Rayon Sport, ari umwe mu bahetse Rayon Sport mu minsi ya nyuma, nubwo bitaje kugenda neza, ariko ari mu bakinnyi bayihetse neza muri journée, kugarukiriza kuri journée nk'iya 23 gutyo, bitaradurubanganya ngo babakekaho kuba bariye cyangwa batamiye nk'uko tujya tubivuga. Undi mutaramu nabonye ni uyu mutaramu wita Sheikh Jibril Ouattara, ni umwe muri ba rutahizamu beza cyane bagiye bigaragaza, baje muri phase retour, ariko bigaragariza abafana ko ari abakinnyi ba hatari kandi bagomba kugira byinshi batanga. Ibyo byose wabireba ugasanga ikipe bita APR isa nkaho iri hejuru cyane ya Rayon Sport, ariko ntabwo ari hejuru cyane. Imwe ishobora kuba ifite nka 40%, indi 60 rwose, ubona ko byenda kungana. Ikintu APR irusha Rayon Sport ni uko abo bakinnyi ari abakinnyi bakinira ikipe zabo za nationale, ni icyo gusa, nta kindi.